Ibihe byiza kuri mwese mwese mu kwicya BTN TV muri masaha uyu n'umwete wageze amakuru akabara amakuru zo kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira ACP Boniface Rutikanga yagizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe itangazamakuru n'ino z'abanyi muri polisi y'u Rwanda asimbura CP John Bosco Kabera dore ko yahise anagirwa umuvugizi mushya w'urwo rwego na mu karere ka Ruhango bamwe mu baturage bavuze ko umugore wari umaze iminsi yariyeguriye Imana agahagarika kuryamana n'umugabo we bakeka ko ari byo byabaye intandaro yo kwiyahura k'uyu mugabo hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko abasirikare bahiritse ubutegetsi bwa perezida wa Gabon Ali Bongo batangaje kandi ko bamufungiye mu rugo rwe ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nawe kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira n'amakuru twabateguriye reka tubabwire ko ACP Boniface Rutikanga yagizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe itangazamakuru ndetse n'ino z'abubanyi muri polisi y'u Rwanda ahita anagirwa umuvugizi mushya w'urwo rwego usimbura CP John Bosco Kabera Rutikanga yari asanzwe ari umuvugizi wa polisi y'u Rwanda wungirije muri Kamena mu mwaka wa 2020 nibwo yazamuye mu ntera ahabwa ipeti rya Assistant Commissioner of Police avuye ku ipeti rya Chief Superintendent of Police mbere yo kuba umuvugizi wungirije wa polisi y'u Rwanda yakoze indi mirimo itandukanye irimo kuba mu butumwa bwa Runi bwo kugarura amahoro ku isi ndetse n'umujyanama mu bya gipolisi mu muryango w'abibumbye naho mu Kuboza mu mwaka wa 2018 nibwo CP John Bosco Kabera yari yagizwe umuvugizi wa polisi y'u Rwanda asimbuye CP Theos Badege wari ugiye mu butumwa bw'amahoro CP John Bosco Kabera yagizwe komiseri ushinzwe umutekano w'ibikorwa remezo na sosiyete zitanga umutekano CP John Bosco Kabera kandi wabaye umuvugizi wa polisi mu mwaka wa 2018 n'umwe mu babanye neza n'itangazamakuru by'umwihariko yafashije igihugu cyane mu bihe byari bikomeye bya COVID-19 Kabera benshi ntibazamwibagirwa hatanga amabwiriza yaguma mu rugo hakaba yaranagaragaye cyane mu bikorwa by'ubukangurambaga bya polisi irimo nko kurwanya inkongi gera y'amahoro n'ibindi akaba ari umugabo ukunda kuvuga seka dukomeje n'andi makuru twabateguye kati yakomeze mu ntara y'amajyepfo mu karere ka Ruhango nyuma y'inkuru twaraye tubagejejeho uyu mugabo wiyahuye bamwe mu baturage batuye muri ako gace baravuga ko umugore ngo yari amaze iminsi yariyeguriye Imana agahagarika kuryamana n'uyu mugabo bagakeka ko yaba ariyo ntandaro yo kwiyahura k'uyu mugabo byinshi kuri iyi nkuru na Mahoro Samson Nubwo ngo mureka ahubwo mbabwire mwitegure Yesu araje Ku munsi w'ejo BTN TV yabagejeje inkuru y'umugabo wimanitse mu kagozi akiyahura maze akahasiga ubuzima byabereye mu karere ka Ruhango mu kagari ka Bunyogombe bavuga ko ngo impamvu bakekanya kwigendera yaba yariyahuye ari uko ngo umugore wa nyakwigendera yabaye umukusi ngo ahora ajya kubwiriza hirya no hino mu bice bitandukanye ngavuga yuko ngo Yesu ngo agiye kugaruka ariko ngo ntabashe kwita ku nshingano z'urugo rwe maze ngo umugabo akaba ari wakoraga imirimo yose ari uvunikira urugo ashaka icy'abana bararira bavuga ko ngo iki kibazo cyamaze igihe kirekire uyu mugore ngo aturugo akamara igihe kinini yaragiye maze ngo akajya kuvuga ubutumwa avuga ko ngo ari ubutumwa Yesu yamuhaye bwo kubwiriza abantu ngo bareke ibyaha maze bakurikire Yesu ko ngo bageze mu gihe cy'imperuka yigendera umugabo akavuga ati Yesu ubu nzakorera urugo njyenyine n'abana bizagenda mu madini yateye ububabaga bajyamo nimba ari abakusi nimba ari abagorozi simbizi ubwo bizwi n'umudamu we nuko oya byaturuka no kwicyo kuko hari igihe umugabo yanga kubwira abandi bagabo bagenzi be akifatira umwanzuro ariko umwanzuro yifatiye si yaba ariyo kuba umugore nawe agenda ugasigara ukora wenyine n'abana urumva ni ikibazo kandi mwagatahirije umugozi umwe mu mudugudu wa Murehe rero abagabo bafite ibibazo bimeze gutyo kuko abagore baravuga ngo abagabo baravuga ibibazo abagore ngo nimuvuge badufunge kugira ngo bamufunge rero
yareba no kuzerera bikamuyobera nkanje nigira ibugande nkituriza nkibera ariko sinafata umwanzuro wo kwiyahura namwe murabibona eh biba ariko nge ndumuga ufata umwanzuro sinamukubita nakigira ibugande cyangwa igiye no kumayaga ishakira n'undi mugore ubusuraho nari cyo mwayeho nge uribwe ire safira twamuweje nimbi byabo baturaje mu mutunga gato kibyaba ari byo byo kuba aturugo akagenda maze ngo akajya kubwiriza ubutumwa yavuze ko ngo mu rugo rwe nta kibazo yarasanzwe afitanye n'umugabo ariko twemera ko ngo mu buzima busanzwe ajya kuvuga ubutumwa abwiriza abantu yuko ngo bakwiye kureka ibyaha bagakurikira Yesu ngo kuko tugeze mu gihe cy'imperuka ugo rwacu n'abana bacu twari twumvikanye nta mwana wishwe n'inzara ngero ngenda mvuga ko Yesu agiye kuza kandi abantu bagomba kwihana ibyaha byabo bagomba kwitegura ko Yesu agiye kugaruka yambwiye rirasomo ryo muri Luka igice cya gatatu umuntu ngo ngenda mbwira abantu ngo mutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze uyu nyongeze nano ndasenga Uwiteka yambwiye ngo genda ubwirira abantu ndagenda nubu ngo mureka ahubwo mbabwire mwitegure mwitegure Yesu araje kubera kumubura na wawe n'Uwiteka ngo genda ubwirira abagabo n'abagore ngo mwitegure Yesu agiye kugaruka nimutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze inzira zidaharuwa nazo zizaharurwa abantu bose bazabona agakiza k'Imana reka nkubwire rero Imana nsenge ni ibizi byo uyu mugabo kuko nange bampuruje bambwira bati narinde wo guhinga ese baravuga ko ntakora kandi simve mu murima ansize mu murima barambwira yuko ntakora nk'umufasha wari ufite impano yo gusenga kucya tereswe k'umugabo aziyahura amusengere icyo kintu kireke kuba nozi nk'ubu umuryango umugore n'umugabo babana mu rugo umwe akaba yarahaye impano yo guhanura ntabya ntibe yakiza undi ubuhanuzi nabwo buragayitse uretse iki kibazo cyagaragaye muri uyu muryango bamwe mu bagabo batuye muri aka gace bavuga ko ngo n'ubusanzwe basanzwe bahohoterwa n'abagore babo maze ngo abagabo bagakubitwa kakava ariko ngo bakagira isoni zo kujya kurega mu nzego z'ubuyobozi nyamara ngo bo bagatinya no gukora ku mugore kuko ngo baba babwira yuko ngo babafungisha nibaramuka babakozeho bakubita abagore bakubita abagabo bakicecekera bagatinya kure none si ingingo izarengera umugabo izavuye ku mugore yavuze ngo n'uburinganire ngo umugore umugabo avuge umugabo navuga umugore ngo nkora bagufunga ngo nizizabica ahubwo abatagenda zizabica dore ndi muhungu wa Buhara nitwa Byiringiro Jeredi barabizi nge ndigendera nk'abihore yava kuyu mugore yava kuyu mugore rwose nge ntago njya nigoragora ibi byaje gutuma tubaza umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenzi Alfonsina maze tumubaza nimba ari cyo barinda kuzakora ku kibazo cy'aya makimbirane nk'aya akunze kugaragara mu ngo ariko agakunda no guteza impfu zitunguranye nk'izi n'abaturage muri rusange nuko imyemerere yego twubaha imyemerere yabo nta muntu ubuza kwemera mu myemerere ye ariko baba bagomba ko no kumva no kwita ku nshingano bagomba kubikora kumva ko bagomba no kubahiriza gahunda za leta nta muntu ukwiye kubaho yumva ko ukwiye kugendera muri gahunda za leta niba ari ugufata indangamuntu niba ari ukwishyura mituweli byose ni ibikorwa umunyarwanda akwiye gufatanya muri aka karere ka Ruhango hakunze kumvikana bamwe mu biyisaba kusi badakurikiza na gahunda za leta zirimo nko gufata irangamuntu cyangwa se kwishyura ubwisungane bwa mituweli do sante ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye cyane cyane nko kwitabira inama za leta benshi muri bo bagenda bavuga yuko ngo Imana yabahaye umuburo wo kwirirwa babwiriza abantu bavuga yuko ngo turi mu gihe cy'imperuka ibi bikaba ari byo bituma abaturage batuye muri aka gace batunga agatoki umugore wataye inshingano z'urugo maze ngakirirwa ajya kubwiriza rya nino ariko ntabashe kwita ku nshingano z'urugo rwe yeza naho byaje kugera umugabo akaza witamo kwimanika mu kagoza kiyahura maze akahasiga ubuzima iyi ni Biten TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ni mu kagari ka Bunyogombe ndi mu mudugudu wa Karihe ndi mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majye. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu barenga 20 baguye mu myigaragambyo abandi benshi bataramenyekana barakomereka
mu muji wa Goma. Imyigaragambyo yatangiye mu gitondo karaha abakristo b'urusengero rwa Wazerundu bari gusaba ko ingabo z'umuryango w'abibumbye ndetse n'iza Afurika y'Iburasirazuba zava muri Congo. Abashinzwe umutekano bafasha abarenga 145 mu bigaragambyaga urusengero rwabo ruratwikwa ndetse na radio yabo irasahurwa. Abanyamakuru nabo bahutajwe ndetse inzego z'umutekano nizo zabahutaje ubwo bakoraga akazi kabo. Iyi mibare kandi ikaba yatangajwe n'ubuyobozi bw'umujyi wa Goma. Naho abasirikare bahiritse ubutegetsi bwa perezida wa Gabon Ali Bongo batangaje ko bamufungiye mu rugo rwe ari kumwe n'umuryango we ndetse n'umuganga ushinzwe kumwitaho. Amakuru y'uko perezida Bongo yahiritswe ku butegetsi yamenyekanye mu gitondo cyo kuri wa gatatu ni nyuma y'amasaha make bitangajwe ko uyu mugabo w'imyaka 64 y'amavuko yegukanye intsinzi muri manda ya gatatu. Uretse perezida Bongo ufungiyiwe, aba basirikare banatangaje ko bataye muri yombi umwe mu bahungu be Nureddin Bongo azira ubugambanyi. Kugeza ubu Gabon iyobowe n'umutwe wa gisirikare wari ufite inshingano zo kurinda perezida. Mu gitondo cyo kuri wa gatatu nibwo komisiyo y'amatora muri Gabon yari yatangaje ko Ali Bongo yatsindiye manda ya gatatu nyuma y'amasaha make bitangajwe kuri televiziyo y'igihugu. Hahise hajya itsinda ry'abasirikare bavuga ko bahiritse ubutegetsi bw'uyu mugabo. Abasirikare bavuze ko batesheje agaciro ibyavuye mu matora kuko yakozwe mu buryo butanyuze mu mucyo. Uretse guhirika ubutegetsi bwa perezida Bongo, abasirikare batangaje ko bafunze imipaka yose ndetse basesa n'inzego z'ubutegetsi zari ziriwe. Nkuko bisanzwe mu makuru tuba twabateguye tubagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka, none turi ku itariki ya 30 Kanama umwaka wa 2023. Ni umunsi wa 242 mu minsi igize umwaka, bivuze ko uyu mwaka usigaje iminsi 123 ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Tariki ya 30 Kanama umwaka wa 1870 hatangiye intambara ya Bomo yahuje Abafaransa n'Abadage. Tariki ya 30 Kanama umwaka wa 1922 muri Turukiya harangiye intambara ya Dumlupinar yahuzaga ubwoko muri iki gihugu bushaka ubwigenge. Naho tariki ya 30 Kanama umwaka wa 1942 mu ntambara ya kabiri y'isi Luxembourg yigaruriwe n'igihugu cy'Ubudage. Kuri iyi tariki mu mwaka wa 1963 nibwo bwa mbere na mbere hakozwe telefone itukura. Naho tariki ya 30 Kanama mu mwaka wa 1991 Azerbaijan akaba ari igihugu kiri muri Aziya nibwo cyabonye ubwigenge. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Reka tuyakomeze mu ntara y'Amajyaruguru, aho hari abaturage batuye mu murenge wa Cyanika mu karere ka Burera bavuga ko batewe impungenge n'ibiraro byo ku muhanda wa kaburimbo ngo bimaze igihe byararengewe n'isuri, uburyo mu gihe cy'imvura amazi abura hanyura akangiza umuhanda ndetse n'imyaka y'abaturage. Ni mu gihe kandi ubuyobozi bw'uyu murenge wa Cyanika bwo butangaza ko hatangiye imirimo yo gusibura izo nzira z'amazi. Inkuru irambuye na Gaston Irembere. Bamwe mu baturage b'uwo murenge wa Cyanika baganiriye natwe bavuze ko icyari kibazo kibabangamiye cyane kandi kibateje impungenge, kuko ngo kubiye imiyoboro y'amazi idasiburwa bibateza ibiza mu bihe by'imvura bikabagiraho ingaruka ndetse bikangiza n'umuhanda n'ibindi bikorwa remezo. Dore ko aba baturage bavuga ko bafite ubushake bwo kwikemurira iki kibazo bakora imiganda yo gukora ibiraro ndetse no gusibura inzira zagenewe kunyuramo amazi yo ku mihanda. Gusa ngo zimwe mu nzego z'ibanze zigenda bigura intege mu gufatanya n'abaturage gukemura iki kibazo. Kuduteza ibiza byateza ibitwa bimwereka tuhakore gukora imbere, tuje gukora hano barabyanga ngo ntituzamuke ruguru ngo tutazaza dutanga amakuru. Ingaruka mbega amazi gazaje mu mugi kubera ko gacaje mu tubune gadifunge kandi hano twafite kubagagenda neza. Twarabwiye ngo tuhakore baranga. Ubushake bw'abayobozi ntaga nitwa abaturage tubifitemo imbaraga. Ibibazo byo bigomba kuvuka kuko narinde dutuye munsi z'ibirunga. Usanga amazi yaje ari menshi cyane akangiriza umuhanda, akangiriza n'imirimo y'abaturage, ugasanga mbese biratubangamiye cyane. None barahakoraga kera leta yashyiragamo abakozi bakahakora bakahazibura, none ubu ntabakihakora. Twebwe kudutera impungenge ni kuko ayo mazi gabaga agiye mu mirima yacu tukabutaha. Yaba umutugari bavuze bati turakora umuganda ahangaha wakorwa,
gusibira imiyoboro bigasiburwa ariko rimwe na rimwe ku munsi w'umuganda hari igihe ubona wenda bitakozwe ku buryo bushimishije. Aba baturage barasaba ko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwahaguruka bugafata iya mbere bukangura abaturage kugira ngo bafatanye gukemura iki kibazo cyo gusibura ibiraro ndetse n'inzira z'amazi byo kuri uyu muhanda byuzuye mwisuri bikaba byananarengewe n'ibigunda kandi ngo hatabuze imbaraga zo kubikora. Dusaba ngo tuhakore gazibuke mbese ihagere neza abaturage batagira ibibazo. Icyo dusaba ni ubufasha ku nzego zibifitiye ububasha kugira ngo barusheho gukangurira abaturage turusheho kwirwanaho dukuremo ibyo byatsi. Ni ikibazo kikomeye. Twasaba ari nk'abantu tubona nyine batwegera badutera nk'iyi nkunga iki kiraro bakagisibura. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanika Hatumimana Concorde yavuze ko batangiye gufatanya n'abaturage ndetse n'abayobozi b'inzego z'ibanze mu gusibura izo nzira z'amazi zo kuri uyu muhanda kandi ko bazakomeza no kuhabungabunga. Reka mpagere ndebe niba bidakoze duhite tuhapfanga umuganda udasanzwe. Ko nzi ko twe twanabivuganyeho n'utugari ngo bakorera umuganda ubundi twiteguriye imvura dore ko n'imyuzi ivuye mu birunga usanga ari ikibazo. Reka mpagere ndebe. Kubera ko uyu muhanda werekeza ku mpaka wa Cyanika cyane cyane igice cyo mu murenge wa Cyanika w'akarere ka Burera hanyuma amazi menshi ava mu birunga, aba baturage baravuga ko hakagombye gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo ibiraro n'inzira z'amazi byo kuri uyu muhanda bikomeze kubungwabungwa no kwitabwaho mu buryo bukwiye kandi buhoraho. Gaston Irembere, BTN TV. Koze Gaston Irembere. Iyi nkuru nayo tugeje ku musozo w'amakuru twe twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsaho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha ya saa tatu z'umugoroba. Nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Ndabakunda.